kubaho nyine kubera ya mashyari urikubyumva urabona iyo umuntu yamamaye hari abantu bo bari kugira iki bari hari nabandi bagira ishyari bavuga ati uriya muntu ni yakakibayeho uriya muntu tugomba kugira iki kumumanura urikubyumva nibyo abanyacyango turi kuzira ukumva ko ari abana babiri bose babyare rimwe cyangwa umwe yamubyara akiri umunyeshuri undi amubyara nyuma nubwo tumubuze ariko ni intwari mama hari abantu benshi bari kuvuga ibintu bigiye bitandukanye abari hanze y'igihugu abari mu Rwanda barakwibaza bati se umuntu yazi iki wenda mwebwe nk'ababyeyi bumva mwabumaye hafi ndibaza ni iki mushobora kubona mukeka kuko yaba yazize ntako batagize bamushyize muri radiyo indwara irabura ibizamini bamutumye n'imyanda nyiva mu buzima bw'ubuntu iba negatifu arwaye umutwe cyane icyo gihe yari ari kubira ibyuya byinshi ntabwo ndamubaza ntese nta kindi kibazo ufite arambwira ati umutwe uranyishe ahubwo ubu none se nta kintu wakumva washobora muri aka kanya cyo kurya arambwira ati nshakira umuneke wa kamamasenge naramuhaye ashonaho rimwe gusa yes kanizere ko umeze neza cyane aho dukurikirana umunsi ku munsi ndahema kora subscribe reactions na comment ku kuri 500 Kigali 250 ndetse na Keza TV show nizere ko mumeze neza cyane mwe hose mu bice bigiye bitandukanye na nibagiye no kuvuga na Fani TV 500 nabo tuba twagendanye mu rugendo rutoroke turi hano Nyamasheke twagiye kwitabaro aho twagiye gutabara abagize ibyago kandi rero ni kwa vava wo muzi nka Dorimbogo turi kumwe na n'umumama ni akaba ari mama wiwe ndetse n'umuturanyi turaza kuganira byinshi ariko nyamuneka mwebwe aho muherere hose mwebwe mwagira icyo mwabasha gufasha kuko abantu bagize ibyago nta muntu uterwa yiteguye ubwo rero mwebwe aho muherere hose mu bice bigiye bitandukanye abari hanze y'igihugu mwese mubasha kumva ururimi rw'ikinyarwanda mumeze neza ariko mugire icyo mufasha hano kubera ko tuba tugomba gusura n'abasigare kabone nuko hari uwabashije gutambuka akagenda ariko hari abasigaye baba bagomba kugira icyo babasha kugera so ni igitize pasi ngo cyatanga tuzakanze amabere bishambi byabuze mufite abadem cyangwa se nkankananiye abagugunye meze neza tumeze neza nta kibazo ariko ikibazo turagifite kubera ko twabuze umuntu amazina yawe nitwa Musabimana Emmanuel wakunda kunyita Kibuye ndi muramu wiwe mwana bite ngiza mama katuguhe ikaze mama nawe twa turi kuganira ikaze amakuru ni ugukomeza kwihangana ntago biba byoroshye wenda tukagira ngo tuganire muri make wenda kugira ngo n'abadukurikiye bagire icyo babasha kumenya so vava mwamenye ko arwaye ryari kwa nyine nkwayo okay mu mibereho wenda tujye wenda mu byaranze vava hari amakuru twumvisha yuko afite abana bangahe okay yagiye muri bwo kwase yegereza mikoro baza kugera yego
Nuse kuko kumva ko ari abana babiri bose yababyariye rimwe cyangwa umwe yamubyara kiri umunyeshuri undi amubyara nyuma So none se yaje kujya mu Kigali gute Va voir le musicote. Va voir mon amour. Qu'on a des mots de communication de ce anoye. Non, covimese. Nani virenga. Alcoon a des mots de nomono. Wakunda gavano. Niagutambo kagaho. Gabreco gosuza. Niagenda gangabreco kubugati. Ue ucineici. Mudufaranga yawanaga. Yazaga. Ukubyumva yazaga akadukemura ibibazo kwegwe twifitiye ko mu cyaro ubunda kwisubira hariya akomeza akagira iki akora ibyo yagombaga gukora nuko gye nari muzi kuko nubwo tumubuze ariko ni intware mama hari abantu benshi bakuvuga ibintu bigiye bitandukanye abari hanze y'igihugu abari mu Rwanda barakwibaza bati se umuntu yazije wenda mwebwe nk'ababyeyi bumva mwabumaye hafi ndibaza ni iki mushobora kumva mukeka kuko yaba yazize ariko yarafite umutwe utigeze kuba umutwe ukamurya tugatumikisira mu mazi umuramika mu gahanga isunika birumimuriro nayo yasunika biruma iza kujya aho nawe ukagenda murya gake gake kujya aryama agasinzira kandi bari kuvuza induru nyavuga ko makumisha Valentina rero nibwo buryo burwaye ahuye natwo abaganga ntako batagize bamushyize muri radiyo indwara irabura ibizamini bamutumye n'imyanda nyiva mu buzima bw'ubuntu iba negatifu ubona ni mufuna ngo ndetse cyamushye cyane hari amakuru twamenye yuko cyangwa wenda mwebwe wenda mwamuhari mwe mwabasha kubitubwira neza kuko mushobora kuba mubizi hari amakuru avuga yuko ashobora kuba yararwaye akiva intanga mu bukwe nibyo hari abantu bagiye bamuba hafi wenda umunsi ku munsi ari kwa muganga hari amakuru ari ku ruhande ushobora kwenda mumufite akavuga ati wenda uyu muntu hari umuntu amushobora kuba waramugiriye nabi bitewe n'ukuntu abanye n'abantu cyangwa se wenda abari kuvuga ngo wenda ngo ni amashyari ibyo bintu murabyumva gute mwebwe kandi imana gushimanga
Yego. Okay, tujye muri cya gihe akimara kugera I Kigali ukabona aririmbye indirimbo ye ya mbere mwebwe nk'abo byimwa byakiye gute. Tumara kubona iriya ndirimbo haje abanyamakuru n'ahangaha batandukanye pe imodoka nk'esheshatu ziraje zigeze ahangaha ziratubaza ngo iwawe wababa ni noneho baba rukubyumva baba ntago twegwe umumucyaro twarimenye noneho babuze baba tubatse ese wo baba ninde turangije rukubyumva twumva ngo ni Valentine rukubyumva noneho ubwo ngubwo twese tuberekeza mu rugo pe reba kano gahanda kwese kuzamukamo turagenda tumwereka mu rugo bamukorera ibyo bari bari gukora rukubyumva amashusho byose nibyo batuganirizaga icyo gihe twarabyumvaga cyabukoze cyane nakubwira kumbije tunezerewe yuko tubonye natwe umusitari hano iwacu urukubyumva nuno nyuma yaho tukomeza twumva akomeje kwamamara aramamara amaze kwamamara none ndebe ibintu bitubayeho nyine ahise yipira ariko muri makeye sibyo muri make ibyo navuga kuko uyu nguyu uyu mama urukubyumva uyu nguyu ni nyina wawe na Jean Paul urabyumva ni nyina wawe na Jean Paul uyu nguyu uriya yaraje mu kigwi cyuko Jean Paul yabakihare urukubyumva ubwo rero nubundi nawe ibyabaye kuri Jean Paul nayo bimubayeho na waragiye mbabarire nabindi navuga iki mama mama ngo ngwiki ubishyize abanyacyangugu abanyacyangugu nyine abanyacyangugu bari kuduhiga cyane niko ariko nese mubona ari kubera iki ibyo bintu bibaho nyine kubera ya mashyari urikubyumva urabona iyo umuntu yamamaye hari abantu bo bari kugira iki bari n'abandi bagira ishyari bakavuga ati uriya muntu niyakakibayeho uriya muntu tugomba kugira iki kumumanura urukubyumva nibyo abanyacyangugu turi kuzira urukubyumva nimba rero mudukorere ubuvugizi niharamuka harabonetse wenda uwundi muntu utuvukamo kuko turatabyara dufite barumuna bacu dufite bakuru bacu tugomba kugira iki bafite nabo iki akazongera akazuka mutubabarire mutubwirire abo bantu bitonde kuko natwe abanyacyangugu natwe turahari nimba bashaka rero ukuntu tuzashyira Nyiragashondozi tuzamuzana Nyiragashondozi ntabwo tuzi ikintu ariko tuzi yuko ntabwo ari indwara imwishe tu afite ibintu ko tuzahura mu gitondo afite ikimujyanye nawe urabibona ari bujye no guca muri sikaneri bakareba ikibazo yaba afite ahubwo umunsi yagiye guca muri sikaneri ni kuwa gatandatu niwo munsi batangaje ko yitabye Imana uwo munsi akimara kugeramo gusa yatangiye no koroherwa yaraje ibiganiro atubwira ukuntu yari amerewe akayavuga ati njye narwaye umutwe ngo ngira ngo ngiye ngo ubutaha ndavuga tuhasanga ari bya bindi imitwe isigaye yarateye umuntu agahita ataha tugira ngo nyine ni ibintu biri aho ngaho turavuga uko araza kumera neza mu mushuti wacu cyane kuko twajya tuganira noneho twumva nyine ni nka bya bindi bisanzwe nimba umuntu yakize cyangwa ari koroherwa uko biri nyine imana iraza kubikora amere neza
hachi n'iki mbwavuze ati ngiye ngiye kwa kunyura mu cyuma turavuga ati ewa nuraza kumera neza nutaha nuva ituduhamagara kuko hari n'umushuti wanjye amushaka tuba turi kumwe avuga ati ngiye nimvayo ndetse nza kubareba birangira gutyo nyine batubwiye kugira ngo atubwiye ati byagenze gutya basanga ndwaye iki ahubwo bahita baduha umuruto yitabye Imana bamaze kwihangana rero mama hari ari abantu wenda ashobora kuba bafite ubwo muri nosi hari igihe umuntu ashobora kuba afite umutima mwiza n'abafite imitima mibi ntabwo bajya babura ariko wenda kano kandi ndagira ngo ku ruhande rw'umuntu ushobora kuba yabasha kuba yagufasha ndagira ngo niba bishoboka nimero yize mu mutwe irazwi nimero menyegereza nyivuge kugira ngo zeru karindwi umunani karindwi ebyiri mirongo ine n'ubundi mirongo ine rimwe nawe urayizi mwana zeru karindwi umunani karindwi karindwi mirongo ine mirongo ine rimwe handitseho nigaba abadukurikiye mwe muherere hose mu bice bigiye bitandukanye uri hanze y'igihugu abari hanze y'igihugu yego iri kuri WhatsApp umuntu ushaka kohereza kuri Western Union akoresha amazina yandika nigaba Theoneste yagira icyo afasha uyu muryango kuko nyamuneka buriya nubwo umuntu abagiye ntacyo tubwiye mba icyo navuga kuko je pole twaramubuze yari inshuti yacu umuryango none n'undi muntu nawe turamubuze ariko mugomba nimba hari umuntu wadufashe kuko urabona je pole yarageze ahantu kure urabona je pole ahantu yarageze ahantu kure cyane rwo byumva ahantu hashimishije none uriya we yaragitangira nawe none turamubuze mu by'ukuri umuntu waba uri kutwumva cyangwa se uzatwumva nimba hari ikintu yadufasha adufashe mu by'ukuri ni iryo jambo nari mfite mama uko biri ni abantu bagira imitima kandi ni abantu bakundaga bava nk'ibisanzwe ni ukuri baragira ikintu bakora natwe nk'inshuti turabakorera ubuvugizi kandi biraza kumera neza gusa nanjye vava ni murumuna wanjye wo kwa data wacu ubwo nari ndwaje mama ndi ikibogora vava yahageze mpari ngiye kubona mbona bamuzanye ku kagare akimara guhashyika kubera ko njye nari mpuze ariko waramenya numva arampamagaye arambwira ati ese umenye ko ngeze hano ntiyego ndamwakira tumushyira ku gitanda gerageza kumubaza uko arwaye ambwira n'umwuka muke ambwira ko arwaye umutwe cyane icyo gihe yari ari kubira ibyuya byinshi ntabwo ndamubaza ntese nta kindi kibazo ufite arambwira ati umutwe uranyishe ahubwo ubu none se nta kintu wakumva washobora muri aka kanya cyo kurya ubwo arambwira ati nshakira umuneke wa kamaramasenge naramuhaye ashonaho rimwe gusa nuko arambwira ati umutwe uranyishe pe kuva navuka ni ubwa mbere ndwaye umutwe umeze gutya kuko ndi kumva watatanye ubwo yahubwo arambwira ati ndi kumva n'imbeho ibaye nyinshi nyorosa turamworosa yatutubikanye ibyuya byinshi cyane tekereza navuga ntese ubu koko ni uyu mutwe arambwira ati ni umutwe niwo nyinshi nuko ubwo nanjye hashize akanya tuba turasezeye ubwo ndataha nanjye ni ayo makuru nziho kuri vava ariko yari umuntu mwiza yari umuntu ubana n'abantu yari umuntu wita ku miryango yari umuntu ubwira ikibazo akacyumva cyane
kandi ukabona nta buryarya afite. Ubwo rero ndimo nshima mvuga nti Imana izamuhe iruhuko ridashira. Abadukurikiye ngira ngo ibyo tuganire n'aba bantu babyumvishe, ngerageza kongera mbibutsa mbabwira ngo nyamuneka mugire icyo mufasha. Amazina nini gaba Theoneste nimero bazi bahaye abari hanze igihugu nari ndikubwira mwe mubasha gukoresha ama Western Union cyangwa se mugakoresha ubundi buryo bwo kohereza amafaranga mu Rwanda, mwebwe mwakunze vava mwese hari icyo mwakora. Ijambo rya nyuma dusoza wisabira abantu babadukurikiye. Ikintu nasaba abantu badukurikiye nuko mu bantu bakundaga baba bagira ikintu bakora, nimba bafite ikintu bakora badukorera, kuko twebwe hano turi mu cyaro urikubona ahantu turi nawe urahabona urikubyumva nawe urahabona ni mu cyaro na mafaranga tuba dufite naki na mitungo naki urikubyumva bariko ikintu namusa yigendera hariya abatiruko idashira natwe tumuri inyuma wenda ibyo yarasigaje wenda hari abazabikora, ariko umuntu wabasha kudugira ikintu inkunga yadufasha adufashe no nibyo mfite nibyo wenda ndi kuvuga ibindi Imana izabikora. Hanyuma mama wenda dusoza najya nkubaze wenda watubwiye ko hari igihe cyageze akabana n'umugabo bakajya inyuma akaza kumucika, kuri ubu ngubu umugabo babyaranye hari ikintu afasha abana wenda nk'uburyo nko kumwibishyura amashuri cyangwa wenda kugira icyo bafasha mu buzima busanzwe ikintu abafasha? Undi wa undi bakundanaga n'umwuka niwe amundi we nta kintu abafasha habe na kimwe kuko twifashirize umwana wacu nta kindi kintu uyu ni umwana wacu urabizi njyewe mbana amakayi nganatsinze njye umwaka gatatu namenye ko ni formal ishuri bamutangira igihombo cyo kujya ku ishuri. Nanjye icyo nakoraga narishinzwe ni ukumusukura ku mirimo no kumwogosha n'ibindi, ariko nyine wamwambikaga nawe nyine byose ni wabimukoreraga. Ntabwo byoroshye urumva nimba umuntu ntaki yarabyaye akaterereyo akigendera ubushobozi buke vava yari afite avuga ati njyewe abana banjye nzabitaho undi akaba ari aho ngaho nta kintu akora tibaza ni ikintu kigayitse naho hari aho hari here hose yigaye pe bafatanyije kugira kubyara uwo mwana mba numva bagakwiye no gufatanya kumurera, ntago kuba batandukanye ntago umwana azagira azabigenderamo ngo nuko ngo ababyeyi urukundo rwabo rwatandukanye, umwana ni uwabo ni inshingano zabo, wenda nubwo batandukana ariko umwana akagira ikintu yakorerwa ndumva atabaye birumvikana. So ndagira ngo mbahereze ubutumwa umuntu yatanze, hari umuntu witwa Mama Teta ari hanze y'igihugu yifuje yuko uyu mwana azayamwishyurira amafaranga ishuri. Ni ukuvuga ngo rero Mama Teta aho uherere hose nimero ngira ngo yazibahaye ziri no ku kiganiro tuzishyiraho. Mama Teta umuryango nimero ye ningi udaca hirya no ku ruhande n'umukenera umuhamagara kuri ya nimero kuri WhatsApp uramuhamagara video call akwereke, kuko hari igihe umuntu ashobora kwitirira bitari byo. Ni ukuvuga ngo Mama Teta aho uherereye hose nimero iri ku kiganiro
uze kumva ikiganiro hanyuma ufatemo nimero uvugane n'umuryango wa Vava utaza guca hirye ku ruhande ukoresha WhatsApp ubwo araza kuba ari hafi hanyuma we araza kubahamagara video call mukanya mukanya dusoze ikiganiro turamamagara tumuhereze nimero hanyuma ubwo we yemeye yayishyurira amafaranga y'ishuri umwana ni benshi cyane bagiye babyifuza bakabura ama nimero ko twe nimero tuzitanze ubwo turaza kubahuza nawe hanyuma bwo muzavugana uburyo muzabigenda reka tubashimire rero kuba mwemeye kuganira natwe so ni gite te pas ngo cyatanga tuzakanza mbere twaganiraga no muryango wa Vava batuganirije byinshi nawe uherere hose nizere ko hari cyo ubashe kutoranyamo ku giti cyawe hari byinshi cyane byavuzwe tunenga n'umubyeyi wa n'umupapa wabyaye umwa abana ugasanga umwana abayeho atazi ko abayeho ndizere ko gwatari ubugabo n'ubugabo mbwa kuko ntago natinya kumutuka kuko ibyo yakoze ntago ari ibintu bishimishije ntago ari ikintu wagena ubu yarate mu bantu ngo narabyaye ndereje handi ariko wagombye kuba nk'umuntu w'umugabo waragize icyo kura kano kanya umwana abayeho yishyurwa yarabayeho yishyurirwa na Vava mu kano kanya ntagihari yitabye Imana ese nkawo umugabo uhere aho ngaho uraho ngaho wicuza uzi ko wabyaye wateye imbuto hanze umara iki uwo wabyaye reka nkugaye ku giti cyanjye naho uhuri nawe wigaye n'abandi uri nkanjye nawe wa mugaya reka tubashimire mukore subscribe Imana ibarinde.